Ndabasuje cyane muraho neza abo dukunda kwigana. Muri mu bice bitandukanye, abo mu Buhinde, igihugu cy'u Rwanda, muri rusange muri diaspora yose. Abacana inbox mukambwira ko ibyo nigisha ari byiza nkomerezaho. So uyu munsi ndagira ngo dukomeze twiga Microsoft Word igice cya kabiri. Video dutse gukora twigishaga Microsoft Word ariko twigisha home na insert. Uyu munsi turaza kureba kino gice cya design, turebe ikintu kiba kirimo cyangwa se uhakanda ugiye gushakamo iki, turebe n'igice cya layout, turebe na reference. So noneho video tuzakora ubutaha tuzarebamo mailing, review and view. Mu nkundi rero hano mfite content iradufasha kureba ziriya tools eshatu. So the first one is a design. What is a design? So we click in design when we want some watermark, a watermark and the page color and the page borders. Ahari niyo kintu cya mbere twarebamo. Iyo tugiye kuri icyo twita watermark, hari igihe wateguye content ugira ngo wenda se abazazisoma bazabonemo izina ryawe ryitambitse se rihagaze. Iryo zina rero rigaragara ukoze print ya content tubyita watermark. Reka rero turebe ukuntu bayishyiraho. Urabona iyo ukanze ukaza nkaha, it's a orientation, bigaragaza orientation. So kugira ngo ijyemo rero uramutse ukanze gutya urabona ko ijya kuri buri rupapuro. Katuyikuremo. So remove watermark. So kandaha, uramutse ukanze gutya urabona ko iri jambo rizamo bita confidential, rikagenda riza kuri buri document cyangwa se kuri buri page. You see? Hanyuma rero ushaka gushyiramo watermark yawe, so iyi tuyikuremo, uraza hano muri refresh ukareba handitse custom watermark. Aha. Ukakandamo bakaguhereza space yo kwandika. Uribaza urashaka picture watermark cyangwa ni text watermark. Ari picture ukanda hano ukongeramo picture, niba ari text urakanda hano, nurangiza urahitamo text. Aha, wandikemo text ushaka. Katwandike tuti prepared by Samuel. Aho uraza uhitemo uburyo cyangwa se inyandiko wifuza ko iyi watermark yakwibonamo cyangwa se yagaragaramo. Uhitemo inyandiko. So nurangiza aha ni auto size, ariko wanahitamo izindi size hepfo hano. Nuhitamo auto ubwo ni isanzwe iri setted muri computer. So urahitamo niba ari diagonal cyangwa horizontal. Diagonal iraza iberamye, hanyuma horizontal iraza itambitse. Ubwo tuhisemo diagonal. Wanahitamo kara, urifuza ko iza muri hebara, uhitamo ibara runaka. So ugakanda apply. So urabona ko watermark yacu yamaze kugeramo kandi igenda iza kuri buri rupapuro. You see here prepared by Samuel.
n'aha ngaha irimo nuko content ibaye nk'iyitwaraho ukuntu gato, ariko urabona ko hose yagiye yijyaho. So urabona rero twita watermark. So aha rero muri design hari ikindi kintu dusangamo cy'ingenzi, nicyo twita page color. Nitujya kuri page color, urifuza hano dufite page color isa ibara ry'umweru. Aha rero wahindura muri page color ugahitamo irindi bara. You see? You see? No kuvuga ngo nujya guprintinga ukoresheje mu buryo bwa enclair, n'ubundi nyine hazaza urupapuro rusa gutya ruriho inyuguti nyine zisa gutya. So design urumva ko nyine ari gutunganya content yawe ikaza nyine imeze neza, iryoshye. Aha urabona ko duhinduye rero imyandikire cyangwa se duhinduye design y'urupapuro. Ikindi kintu hano twabonamo muri design ni ukuza ukareba ibyo twita bordering. Bordering ni ugukikiza urupapuro imirongo cyangwa se utundi tuntu, imbuto cyangwa se turabyo. Bordering ni ukuzenguruka. Katujyemo turebe. Nitujya muri bordering, barakuzana no one. Hangana uvuga ngo nta bordering ugiye gushyiramo. Aha muri box nibwo utangiye no kugenda ushyiramo bordering. So ufite no kuza handitse ngo no one, ukarebamo hano yo ni muri art no tu design tundi. Urabona ko hari utunyanya wamanuka, you see? Kadushyiraho utunyanya murebe ngo tuba dushyizemo aha, urahita ukanda OK. Hano barakubwiye ngo whole document, bivuze ngo ni ku mpapuro zose niho urabya applying. Nuza ugahindura hano barakubaza this selection, bivuze ngo ni urupapuro uri gukoreraho, cyangwa se bakubwire ngo this selection first page only, cyangwa se bize kujya kuri page ya mbere. Okay, katubane tureba hanga whole document, rakanda ukande OK. Nurangiza urebe ko hose byabaye applied. Urabona ko buri rupapuro rw'iyi document rwose ruriho iyi bordering. You see? You see? Mbo tugiye ukansoringa rero bye kujya ku rupapuro ku impapuro zose, ahubwo bigiye ku rupapuro twebwe duhisemo. Twebwe twizeye kuri urupapuro rwa gatatu, abarwo tubishyira gusa. Turasubirayo muri bordering, hanyuma tujye hano apply kuri only selection, dukore OK. So turebe hejuru. Okay, you see? So no change. So they still whole document. We are document yose. This has change. Only selection. Turebe niba yanze ki bordering tuyikorere ku rupapuro rwa mbere gusa. Only page. You see? Okay, urabona ko izi nta kibazo. Katujye ku rupapuro rwa mbere turebe. Urabona ko urupapuro rwa mbere rwagiyeho bordering. Ufite no guhindura ukaza ukavuga ngo all page except, impapuro zose hajyaho bordering usibye. So ukaza aha this selection all except page. Execute page, hanyuma urumva hose zijyaho, ariko washyiraho execute page. Iyo page nyine uri gukoreraho niyo iba not selected. Urabona ko ahangaha nta bordering igiyeho, ariko hepfo hagiyeho bordering, nyongo ribona. So aho rero nibyo twita bordering. Reka twihindurire kara y'urupapuro rwacu, tukomeze dukorere ku rupapuro rusa
umweru, turaza ahangaha handitse ngo no color. Yego sibyo? Okay, hano twita muri fill selections, 1 color, 2 colors. Birashoboka. Urabona ko naho designinga nyine urupapuro rwacu ugasanga hajemo utubara dutandukanye. Yego, ibi byose tubyita design. Let us use no colors, use this one, and then we use a no watermark. You can remove, or page bordering, you remove it. You select here no one. Nuvuga ngo no one, ugakanda ko okay, zireta zigenda impapuro zose, ntabwo zirongera kujyaho bordering. Ngira ngo aha turasobanukiwe. So utu ni utuntu twa mbere tw'ingenzi twamenyamo muri iyi setting ya design, nibyo byifashishwa mu buzima busanzwe. Okay, so noneho twigire hano kuri layout. Twibuke neza ko home na insert twabiteguye ku video ya mbere twise Microsoft Word part 1. Uyu munsi turayita part 2, twigire design, layout and reference. Reka tujye muri layout turebe tubonamo iki. Muri layout rero ikintu cya mbere tuze cyo twita margin. Margin urabona ko akunda ujya wandika urupapuro ukaruhenengeza ukabura kufata ku mpande wakoze print. Biranashoboka ko ukoresha n'ikaramu kandika urupapuro ukaruhenengeza ku mpande hejuru no hasi ugasanga there is no space. Nahanga rero ku rupapuro turabikora dukoresheje setting ku buryo wa printinga ibintu bikagenda neza utamaze impapuro. So uraza hano rero twita margin, ushyiraho marge, uzaha ubu ubwoko bwa marge ariko uyizira hanga ukaza muri customize margin. Yego, noneho urabona ko hano kuri top hariho santimetero imwe, urayigabanya hasi muri ahangaha ni muri bottom hasi, naho tugabanye santimetero. Hanyuma aha ni left, naho ugabanye ku buryo usanga urupapuro nyine warukoreye saving. Hanyuma ukande okay. So nureba neza urabona ko content yagiye itangira hejuru. Nureba ku mpande hano distance yo kuva kugera kuri content ni ntoya cyane. You see? Nahangaha ni ntoya. Bire byagarukiraga nkaha, nahangaha. None twabyegereje ku nkengero z'urupapuro. Okay? So ibi dukoze rero tubyita margin. Ni igihe content yabaye nyinshi ushaka kugira ngo ibe nkeya ku rupapuro kubera ko urupapuro barwongereye size. So ahandi hantu ni orientation. Orientation ni ukurugira landscape cyangwa se portrait, ukaruhagarika cyangwa se ibiriho ukabitambika ku rupapuro. You see? Portrait no guza kwemprima ruhagaze cyangwa se ukabitambika. Ibi byose bikora kugira ngo nyine content yawe ize kujya ku mpapuro nkeya. You see? Then after there is what to call size. Size urabona ko ziri mu buryo butandukanye. Can use this one. Okay, can print this one. You see? You can use another one. Okay, B5 depend on your printer. Iterwa na printer yawe. So ikindi turi bubonemo hano icyo twita column. Hari igihe ushaka content ku rupapuro rumwe ijya ku bice bibiri cyangwa bitatu. So waza ugahitamo hano, ugahitamo niba uzemprima ko byagiye ku rupapuro ariko hakazaho ibice bibiri. You see? Urabona ko byagiye bijya ku rupapuro ariko byaciyemo. Ni uburyo bwo kongera umubare, kugabanya umubare w'impapuro wakoresha ugira printing.
aha tugiye kuramo rero iri jambo twari twashyizemo rya watermark turajya muri design, dusubire hano hirya hanga watermark, dusubire aha tuvuge ngo remove watermark, irahita ivamo hano kwigiye. Sawa, twebwe turimo turakorera aha muri layout, so duhitemo amacolumns twifuza, wanashyiraho 3. Ufite no guhitamo column iy'ibumoso ikaba ntoya, iy'iburyo ikaba nini, cyangwa se iy'iburyo ikaba nini, ibumoso hakaza kuza ari dutoya. Urabona ko bishoboka nabyo, bise aha. So urupapuro nasize aha ngaha rero turaza kurwigira icyo twita table of content, sibyo? But I can remove it, then we will put it next. Aha, so aha nituharangiza rero dushobora kwigira aha ngaha aho twita muri black. You see, break a page. Ku breaking a page nuko ubushaka ko aho wari ugeze bijya ku rupapuro rwo hasi hakajya mu rupapuro rushyashya. You see, ni nkora break ahita ajya urupapuro rushyashya hejuru yaho nari ngeze. You see, dusubire inyuma. So break a page, you can select here. So there is a to call column. You see, breaking na column ugasigaza space. You see, bitewe nuko ushaka kuhandika. Aha, twizera aha, reka tubisubize ku rupapuro rwacu rumwe. Urasubira hano kuri columns, uhitemo 1, byongere bimere neza. Ngira ngo birasobanutse. Aha, nitujya kuri numbering ni ukugenda ushyiraho imibare. You see, continuously restart each page, ufite gushyiraho, hanyuma uwo mubare ukajya utangira buri page, wowe ukagenda wandikaho gusa ibyo ushaka kongera ariko imibare yijyanyeho. You see, buri mubare wose cyangwa se buri page yose irajyaho imibare. You see, this is to call numbering from 1 up to 11 depend on the line you have. Hano ngo byabaye imibare 11 kubera ko dufite imirongo nyine 11. Wabara nyine imirongo wakoresheje wandika ku rupapuro. You see, aha naho bashyize rimwe kubera ko hari kasa begukeka ko tugiye kuhandika. That's why. So twayikuraho, yego ushyiraho no 1, imibare kongera ikavaho. Sibyo? Aha ni uburyo kugira ngo ubare imirongo wanditse ku rupapuro, gusa uraza ugahitamo numbering, hanyuma ugashyiraho start each page, ugahita umenya ngo ni imirongo ingahe nanditse ku rupapuro. You see? Sawa. Iki ni cyo twita indent, gukora indentation. Nk'ibi ngibi ufite kuba wabiselectinga ukaza hano muri indentation, hano ukongera cyangwa se ukagabanya. isi nujya gutya birimuka, nukanda hano bigaruke. You see, this is what to call indentation, gusunikaho amasantimetero. Aha ni spacing, hagati y'umurongo n'undi urashakamo kanga. You see, so that is called before. Mbere yo kutangira kwandika urashakamo santimetero zinga. You see, after naho wabimenya to. So that is what to call spacing. Ibi tubisanga muri layout, uko urupapuro ruzaba rugaragara. That's called layout. So ufite no kuzamo hano ukareba settings zihari mu buryo bwa spacing, hanyuma ukareba uburyo alignment ifite kwendinga amasantimetero. You see, nahanga spacing ukayongera ugakanda OK, naho bikabasha kujyamo. Waza nahanga line and page break ugahitamo settings zaho. Aha, twigarukire rero kandi kantu k'ingenzi
nshaka ko tuzana gusa nk'abatindaho ni kano twita reference. Ahangaha reference uribaza ngo turahasanga iki? Iyo tugiye muri reference, ikintu cya mbere uhita ubona ko nuko twakora table of content. Muri reference twakabudetinga iyo table of content yacu. Okay, hanyuma twazana gushyiraho bibliography. Bibliography ni nko kuvuga ngo ni wateguye igitabo, umwirondoro wa nyiri igitabo, uburyo aho yavukiye, aho yatuye, uko yakuze, that is bibliography. Sibyo? Hanyuma twanashyiraho resources. Niba turi kwandika igitabo, ese ibyo twifashishije twandika igitabo twabikuye hagana he? So ibyo byose rero wibaza tubisanga muri references. Reka dutangire rero dukore table of content. Nidukora table of content, turabanza dushyireho urupapuro nyine turi bushyireho iyo table of content. So turaza tujye muri to breaking a page, dushyire urupapuro rushya. So muzi ko to breaking a page tunyura muri insert, twongereho iki break page, haza urupapuro rushya cyangwa se ruriho ubusa. Yego. So noneho tujye kurwandikaho. Aha rero tugiye gutangira tujya muri content yacu, dutangire tuyigaragaze mu buryo bw'ama title. Okay, tukagiye muri reference, tujye muri content, iyi tuyigire title ya mbere, cognitive development, kuko ariyo content ishingiyeho. Tuze tuyigire tuyihe pages cyangwa se tuyihereze titling. Ubwo turaza muri home, hanyuma tuze tuyihe head. Yego, urahita head 1. Okay, noneho introduction tuyite head 2, kuko naga branch cyangwa se naga subset ka head ya mbere. Uvuze ngiyi iraba nini, ibe ntoya. Iyi online class in early childhood development tuyihindure head 3. Okay, ikikubwira ko babishoboye nuko hajyaho kano kantu k'imbere ahangaha niho kerekana ko ari heading. Twongere tumanuke. Aka kanaka ushyira hano imbere, uzi ugashyire muri heading ya 2. Yego. Dukomeze iyi figure isi uyihindure muri head 1, no problem. Okay, dukomeze iyi emotional understanding tugire head 4. Kamuze kureba iyi function nayo tuyigire head 4. Yego, iyi emotional understanding tuyigire head 5. Muze kureba kuno content irabiteye. So dushaka turekera ahangaha. Izi heading zirahagije, ziradufasha kumenya icyo twita table of content. So navuze ko urupapuro rubanza ari rwo dushyiraho table of content. Ubwo ndaza nduhitemo gutya, nindangiza njye muri reference, ngende nzemo hano muri table of content. Okay, nindangiza mfate iyi ya mbere irahagije, gitoranye. Urayibona table of content ihita yijyanamo. Okay, ngenda kandamo hano nyigire update. Okay, nkore update. Okay, update page number. Okay, sawa. Noneho icyo hangaha bari bumbwire no kugenda banyereka
iyi title page iherereyeho, page ya kabiri, iyi title page iherereyeho. Nk'umuntu agiye gukosora kino gitabo ahita avuga ngo iyi nise key area of emotional and social development, we gusa arambikaho cursor gutya agahita kanda control, cursor igahita cyangwa se machine ka browsinga igahita imujyana kuri page ubwo ya kangahe, ya gatatu. Urabibona ndambitseho cursor gutya gusa ahita nkanda control nkakanda click, bahita basunika banjyane kuri page ya gatatu ariho ibarizwaho key area of emotional and social development. Ibi rero nibyo bikubwira ko table of content yawe wayikoze neza. Ubu ngubu ngiye kuri similarity ndakanda ndahodinga control then click on the link, nkandeho bahita banjyana directly ku rupapuro rwa karindwi ariho banjyana hari similarity, hanyuma iyo content nyisome. Yego, so ndumva rero hari table of content tuyisobanuye. Aha, so noneho rero hano akandi kantu twarebamo nuko hano hajya icyo twita insert end note, ni note wongeraho rirangiza iyo content wateguye. Birashoboka uramutse ukanze hano bahita bakujyana hasi ugahita wongera muti for example this content was gained from other book. This is for example. Ikikubwira rero ko icyo twita end content nuko ushatse kuyandika gara munsi hari ibintu bitabyifunga, ubona ko ibintu byifunze. So nitujya kwandika gana hejuru content irongera ise nk'ifunguka, urabona ko bifungutse. Yego, ariko yanditse munsi bita byifunga bimwe na bimwe. Aha, kandi kantu twarebamo hano k'ingenzi niyo twita bibliography, what to call manage resources. Manage resources ni iki? Biraterwa naho ushaka gushyira iyo manage iyo biography na resources yawe. Kuvuga ngo nitujya aha muri manage resources naho wakuye content yawe, ufite kuza hano ukabyandikamo. You see, for example kaza muri author, this is the author wanditse igitabo, kaza muri search kandikamo uwo muntu ukabrowsinga hanyuma bagahita bamuguha. Yego, you see, kanda okay, barahita bamereza amazina yanjye. See, this is the style you want to use. Okay, manage resources. So you can come here and then click here edit or new, ugashyiraho inshyashya waza type of resources ni book cyangwa niki, it's a journal. Nifa ari journal urakanda journal, hanyuma author ushyiramo endase hoteli, ukireho Samuel, ukireho ahangaha title
teacher city kireho Kamonyi, hanyuma umwaka shireho umwaka wabyandikiyeho, publisher, niba publisher urashyiraho izina, urugero mfite gushyiraho Papeteri Nezerwa, it's an example. Hanyuma volume ugomba kugaragaza niba ari volume ya mbere, volume ya kabiri, volume ya gatatu. Niba ari volume ya gatatu ufite gushyiraho volume ya kane. Issue ufite gushyiraho wenda se 2, it's an example niba ari byo. Hanyuma ugahita ushyiraho, ugahita ukanda OK. Nukanda OK, so ubu ni ibi ngibi. Iyi rero niyo resources. Okay, urangiza urakanda close. So niba wifuza rero ko iyi resources washyizeho, wakuyeho zino content ushaka igaragara ngaha, uraza hano kuri bibliography. Okay, ujye muri insert bibliography, see insert bibliography, urabona ko content itayizana, urabibona. So iyo rero ifite references ho wagiye ukura ibintu, ugenda ubyuzuzaho kuri akuntu, hanyuma yukanze insert bibliography bihita byizana. Nk'ubu ngubu Samuel Muhayimana, title cyangwa se title afite ni teacher, yanditse iyi gitabo bita journal, akaba barizwa Kamonyi. Papeteri yanditse cyangwa se yakuye kino gitabo yitwa Papeteri Nezerwa, umwaka ni ryari 2021. Hanyuma iyi ni volume ya kangahe? Volume ya 4. So urabona rero ko bihita byijyanaho. So muzashyire comment muri chat room kuri YouTube niba byabashimishije, cyangwa niba ari cyo twazongeramo twazagishyiramo, ariko ndizera neza kuri kimwe cyose nakivuzeho. Hanyuma murebe ko subscribe mwamaze kuyikora. Nusanga subscribe wowe isa umutuku, ukandeho kugira ngo sub yawe ihinduke umukara, tugumane tujye twigana iri koranabuhanga. So hanyuma twibereye hangaha rero muri reference, twabonye na layout, tubana design. So byinshi bijyanye nizi setting twazivuzeho ku buryo buhagije. Cyane cyane rero iyi reference yifashishwa no kwandika igitabo. Iyo wandika ibitabo, layout nayo buryo wandika igitabo na design birifashishwa cyane kugira ngo igitabo cyawe cyangwa content yawe ibisa neza cyane. Akandi kantu k'ingenzi twarebaho nako twita cross reference. Cross reference ni igihe ushaka gushyiraho hyperlink. So hyperlink nuvuga ngo umusomyi w'igitabo cyawe cyangwa se w'iyo content yawe nahagera azakanda kuri iyo link, noneho imujyane kuri Google ajye gusoma reference aho wakuye iyo content nyine. Hari igihe wandika igitabo wifashishije content z'abandi, ubwo iyo reference bikenewe, iyo link rero ikandaho ikamujyana aho wabikuye. So reka turebe uko bikorwa. Ukanze kuri cross reference, wongeraho insert hyperlink, hanyuma ugashyiraho content. Katishyireho, turajya aha kuri Google, tuze duhitemo kuri cognitive, tukande right click kuri link, tukore copy link address, niturangiza tugaruke mu gitabo cyacu, hanyuma tuyuzuzeho. Ubwo hano urandikaho ijambo rimwe rya hyperlink, twandikeho tuti read more on my reference. Hanyuma iri jambo riselecting,
numara kurisegitinga ugiye hano muri insert, uhita uza hano handitse ngo hyperlink, ukandeho, uze hano upestinge ya link yawe, paste, yego, nurangiza ukande OK. Nuvuga iri jambo read more on my reference irabigizwe n'iyi link, urahita ukanda OK, hanyuma link yawe ihinduke ubururu. So bishatse kuvuga ngo umusomyi nakandaho azahita imujyana kuri internet, browsing, arebe igitabo wakuyemo iyo content, asome byinshi byimbitse ku byo washakaga kwandikaho. Urabona ko nurambikaho cursor hano barakwereka link yabyo. So mu nkundi rero duse nk'abasoza, ariko sinasoza wenda ntaberetse akandi kantu ka insert table. Ugiye kongeraho insert table of content, unyura ahangaha urayiselectinga kundi, hanyuma ukanda insert table of figures, hanyuma table nayo ikijyanaho. So navuga rero ni mwakoze cyane. Ubu tumaze kuva kuri home, insert, design na layout and reference. Murabona ko dusigaje mailing na view, review and view. Izi nazo tuzazitegurira video tuzita Microsoft Word part 3. Noneho tube turangije Microsoft Word mu buryo bwimbitse, noneho tuzanategure Excel nayo tuyige tuyirangize, nyuma twige online communication. So sangiza rero izi video imba nabakoreye ku bantu benshi kugira ngo nubundi mudasobwa tuyicengere. Ndabakunda cyane rero, mukomeze kugira ibihe byiza. Don't forget to subscribe on my YouTube channel Ramsam Live. Goodbye.